Ok, nk'ibisanzwe nyemerera nkwifuriza ibihe byiza wowe nkurikiye muri kano kanya. Nifuje kugusangiza iyi nkuru, ni inkuru y'abamotari. Abamotari bari mu byishimo byinshi nyuma yo kubona ikipe yabo yitwa Motari FC izamutse mu cyiciro cya kabiri, ubwo yari imaze igihe iri mu guhatana icyiciro cya gatatu. Ubu rero tuvugana ikaba yamaze kubona itike yinjiza mu cyiciro cya kabiri, aho ije guhangana n'andi makipe nka za AS Muhanga, ikaza guhangana n'ikipe nka za Gicumbi ndetse na za Rutsiro n'izindi zamanutse mu minsi yashize. Ubu rero abamotari bafite ibyishimo ko nabo bagiye kugira ikipe yabo y'umupira w'amaguru. Iyi kipe y'abamotari rero muri kubona ni iyi ngiyi yambaye ubururu n'umweru, ni ubururu n'umweru cyangwa se bleu ciel n'umweru, uko wabyita sinzi uko wabyita, ariko niyo ngiyo. Bakaba bari barimo bakina umukino rero n'ikipe yitwa Muganza y'i Rusizi, iyo yambaye umutuku bayita Muganza FC. Ikipe y'abamotari rero, nk'uko bikomeje kugaragara, irimo irigarurira imitima y'abantu benshi, kuko iyo ngerageje kureba cyangwa se n'abandi bari kubirebera kure, nyuma ya APR FC ndetse na Rayon Sport, ikipe y'abamotari ishobora kuza ifite abafana benshi, ikaba ari ikipe ya gatatu izaba ifite abafana benshi, ntuvuge Kiyovu, ntuvuge Mukura ndetse n'izindi, kuko iyo ubona ikipe iri mu cyiciro cya gatatu ikaba ifite abafana bangana gutya, ngira ngo uri kubona barimo barakinira ku kibuga cya Tapis Rouge i Nyamirambo, ariko umufana uhari ikintu cyitwa vuvuzela birimo biraca ibintu, barimo baraca impaka. Abamotari rero bafite abafana benshi benshi ku buryo utabyumva, kuko witegereze ku mpande z'ikibuga, witegereze ahagana hejuru aho abantu bicaye, abo bose ni abafana b'abamotari. Ngira ngo murabona ukuntu moto zakikije ikibuga ni nyinshi, abo bose barimo barafana ikipe y'abamotari. Uribaza ngo ikipe ifite abafana bangana gutya iri mu cyiciro cya gatatu, abantu bagata umwanya, niko nabivuga, bagafata umwanya wabo, mumbabarire ntabwo ari uguta umwanya, bagafata umwanya wabo bakaza ku kibuga gushyigikira ikipe iri mu cyiciro cya gatatu. Nimara kugera mu cyiciro cya mbere bizaba bimeze biti? Iyo uganiriye n'abamotari rero bakubwira yuko intego yabo ari ukubona ikipe yabo iri mu cyiciro cya mbere, aho izaba ije guhatana n'ibindi bihangange mu cyiciro cya mbere. Abamotari bakubwira yuko gahunda bafite ari ukubona iyi kipe ikomeza, ngo ntubabwire iby'icyiciro cya kabiri, ngo icyiciro cya kabiri ni inzira bari gucamwo ibaganisha mu cyiciro cya mbere, aho bazaba baje guhatana. Reka dutegereze iby'iyi kipe y'abamotari rero. Iyi kipe icyo nakubwira ni uko ngo ishobora kuba yarashinzwe n'abamotari bishyize hamwe, barabanje bishyira hamwe batekereza kuba bashinga ikipe y'umupira w'amaguru, barangije barabikora babigeraho. Ubu muri kano kanya tuvuga batangiye ari abamotari, ariko noneho barimo baranarecruita kugira ngo wumve ko iyi kipe ifite gahunda. Irimo abanyamahanga benshi, abamotari bikozemwo bararecruita. Ikindi wamenya ni uko iyi kipe yaje ifite gahunda, ari abaterankunga ubu batangiye gushaka kuyishoramo amafaranga. Ku muzo wa mbere abantu babanje bwa mbere ni ikigo cy'itumanaho cya MTN. MTN yashatse gushoramo, ariko ngo ishaka gutangiza udufaranga dukeya. Amakuru mfite ni uko ngo yabanje gushaka gutanga miliyoni 5, barabiga ati vuga uvuye aho ngaho, ayo mafaranga ni makeya. Ariko noneho agakubitiraho nuko na RURA nayo yabyanze. RURA ntago irabaha ububasha bwo kugira ngo babashe gukoresha budget nini nk'uko babyifuza, biracyari muri négociation, aho RURA nabwo bavuga ko RURA ishobora kuzashoramwo. RURA ishobora gushoramwo, umujyi wa Kigali ugashoramwo. Urumva rero ko bafite support ikomeye. RURA niramuka ishyizemo inote, umujyi wa Kigali ugashyiramo inote, bizaba ari ibicika. Iyi ikaba yitwa Motari FC. Motari FC urumva ko rero yaje ari igisubizo ku motari, ije kubaha ibyishimo. Indi mishinga yose yajyaga ibababaza, ariko uyu nguyu wo barawishimiye. Reka ngusabe rero wowe utarakora subscribe, kora subscribe tuzajye tubana mu bindi biganiro byacu by'ubutaha. Murakoze. Reka mbabwire ngo Imana y'amahoro nibahe umugisha kandi bishimire, ibahe guhirwa mu byo mukora, aho mugenda no mu byo mubamo byose.